aka gace bagomba kurumushura mura nuko mbiye nuko mbiye ndagushira hanze urashira hanze ngo ndi umujura umva tuza duturane mwana wa ndamena mabanga ndayamena hasi ndasobanura uburyo wishe nyina wa rufaru ko numva se papa keza nyine nta uhari sinumva se ayo sigaye uje kumugura umugabo wagore babiri Ese ni iki ukaze se bise kandi ni byo utangiye ntabwo wagiye umenya ubwenge nawe mura njyewe urashaka umbone mu iki gipangu Oya, urashaka umbone, umbone nkwiyereke none nangire ibanga nakubikiye ndimene amaba yose mfite ya unyamena. We nyereka nyene nk'umukuze akurikije kumi na mabanga. Ejo uzaza usuka ibigambo bingana nk'iki. Genda wawe, kotsa we. Hehe. Kotsa. Urimo urivuga cyangwa inkotsa ni wowe ukungura. Ni wowe inkotsa n'ubiswazi ukungura, ni wowe ukungura. Umukecu wabaye ikiro ryiga migani muri karitsiye hose agasozi kose karakuze ariko umukecu rukoko watuje ukaba umuntu muzima kera twajya dufata abakecu umwami tukabagisha inama ubu nkawe nakwishaza nka ngugira inama yiye uretse kumvuvuta aho ukavuga wagirana ikivumvu umukecu ni nyina wa nyoko reka ye uragapfuta abaye mama wowe I'm going to go to the house. Pasti, lagi ciri nzoga ini tu sih. Mesti kamu mana rugi? Benda agak sih kari kuzoi. Kari kuzoi. Pasti, ujung nzoga kuzoi. Kari kuzoi. Nukun aku buka hotel tu sahijira. Beri. Abang nak syakunya kau kuzoi. Pasti kau jangan buka angguin mula fatah ujung nzoga. Aku senang buka angguin kuzoi. Unah agak ciri nzoga. Nih musuh izra gomez nzoga. Hari kau nyifit. Unah agak ciri nzoga. Nici. Je mpa kubona iko je biga. Niki. Ubu yabaye ji. Ji ni nivuze mu menyo. Naze. Nake kwitoros. Nyine, pasta aryo mutari kumva mwebwe. Akamaze mo. Oya, pasta. Akamaze. Yakwishyuye? Oye. Anyishyura. Anyishyura ni ya nago yigeze anyishyura. Pasta. Yego mwaramutse. Mwaramutse yego shabise nitwara buretse gato harandi kuvuga ubutumwa bwiza reka nze ndaje nguhamagara reka maze nsengera umuntu n'abanyakigali babeshabesha reka maze nsengera umuntu gato ndaje mbice nguhamagara ndo mugabo wo guhamya rwose kanze reka nze ndaje mama ramutse akubonye uko umwana rwawe imva ukakonjya kugaruka imbere mutese ubwirize ndose imana yarora cyakoze nk'ubu narumusubije rwongeye kubura rwago hoye kugira ngo simbivuga suramite ubivuga bibira mama wawe kubwa kwa kandi uri mu pastor uramite ubu se mama uramuze se yego ndamuze mama uramuze tugende urakoze ndiye duhana nzakugura gacupa yewe ngaho mata yihangane nyine Pasta nyine nakugo ko nyine icyaga cyakimwishye nari kigari nakundira kaje ni igende Akuzaba numuhombeje koko kare ngo pasta maze buriya rwabantu bahaye umugisha Mugisha. Usi umuntu umuhaye mugisha umubari rwagwa ko koko pasi. Oya rega buriya ntabwo bibura si ubwo ngo nari ndi kumwe buramura. Kandi byo mu nkuga buriya nibwo nafata no kuri byeri.
ariko wowe nkawe waruzi uko umugore wawe mwari mubanye ufite aho wamanika uyu nguyu ufite aho uriya wawutsimbika wowe bigacamo akaba ari yitwara akaba ariho yitwara naho njyewe ntabwo byakunda ntabwo byakunda muraho ariko ntabwo igitekerezo ntabwo igitekerezo ariko nawe urangira inama wumve nimba icyo gitekerezo cya mbese niba icyo cyatanga buriya kuko ndamutse ntwaye imyenda sibyo bambaza ngo imyenda yavuye hehe byageze bite kujya kugiye kwa mukecuru siko bimeze mama siko bimeze bambaza ngo iyo myenda byageze bite kujya kwa mukecuru ikindi kandi nawe uramutse uyitwaye bakubaza ngo iyo myenda uyikuye hehe urabyumva yangeze ite mu biganza yego buriya tugenza dutera nde mu kuri kugira mu rugo okay kaze mwereke ese buriya ako buriya mukamana ajya azanura mukamana ajya azanura ajya azanura okay buriya uwazayijyana sibyo tuzareba nimba uramutse yitwaye mutesima ntabwo mwashobokana oya umva aho ngaho byo kuyijyana njyewe kibagirwe muraho okay reka ndetse ku ntego rero njyewe nzabwira mutesi yego ati njyewe nakubona imyenda yawe kwa mukecuru ambaze nanjye urengeye kwa kubaza ambaze ngo yangize kwa mukecuru gute mpite mubwira ngo mukecuru yambwiye yuko ari mukamana wayijyanye kwihishayo ni ukuri kw'imana sibyo twemeze ahubwo se namara kumenya ko mukamana ari wizanye guhishe hano ni kubera ikibura ntabwo yari ijya kuyiguha reka tubiganireho neza kugira ngo bitaza kudutera ikibazo tubyigeho neza kugira ngo tutizirika tutizirika kamana yihishe ahangaha bigendere kuki aha bitewe n'uko rero mutesi azibaza impamvu mukamana yaje kubika imyenda ahangaha sibyo ako azakibaza reka ni umuntu reka mwereke rero uko bizagenda tuzamubwira yuko mukamana kuko mutesi uziko yari amaze iminsi ari kwa muganga tuzamubwira yuko mukamana yatoranyije imyenda ye myiza yose sibyo bitewe n'uko uzi hano mu rugo yari yayitoranyije myiza ariko kugira ngo ayibike ahangaha hatazagira umuntu uri mwiba ibyo bizatuma mutesi yumva ko mukamana ari umwana mwiza yumve ko nawe uri umuntu mwiza kuko ndabizi imyenda ya mutesi ariko ubundi mama nicyo cyatumye ibika imyenda ya mutesi ubundi oya urayijyana ko oya ibyo wibimbaza ariko reka nkubwire mama nubwo tutitse iyo mitwe wari uturangije wari utwibye none se ubwo mva ye rekera ibyaha byarabaye mva mwana we wikomeza kubishinja rekera aho nawe ari njye wibye ari nawe wishe si ubwo ugira ngo ubu nkoze ni akari gaciyemo ngaho tubyihorere ibye mama njye tubyihorere nyine nyinukize icyaha cy'ubujura ariko nyine ibyanjye nyine nanjye imana irabizi ngaho izaho ngo tubijyane ugahora ukinjaho twabirangije ariko twabirangije we yibwiye ngo ko ngutaha cyo ko nibye nanjye nibuka ka kandi ngaho reka ariko iyo bivuze bihumeza ku mutima noneho ngende nyizane yize tugire yizane yizane ntabwo twavuze iby'aka gatoki ariko nibyo ese wa mugani agatoki